Bibiliya yavuze ngo haleluya, nimumara kurya mukagira gute, mukambara mukaberwa, mukubaka amazu y'ibitabashwa, aya mazu mukayabamo, ntimuzibagirwe amategeko n'amabwiriza y'Uwiteka. Reka dukomere Imana yacu birabishoboka ufite amaboko mazima twakongera tugakomera Imana yacu ifata amaboko. Haleluya. Hari umuntu unezerewe kuzamurira amaboko, twongere tuvuge ngo haleluya. Bagira gatoya haleluya. Tuhuriza mwene se umubwire ngo dushimiye amaraso ya Kristo yakoze imirimo tutari gushobora, kandi turamushimiye rwose aho ari mu ijuru. Yumve ko duteranye mu izina rye kandi tumuhaye icyubahiro. Haleluya, haleluya, haleluya. Turamwubaze cyane. Iyo muvuze umutima wanjye numva wuzuye umunezero mwinshi. Haleluya. Kuko yadukunze urukundo ruhoraho. Banasifiwe. Iyo turi muri we turidegenja, kuko urukundo rwe ruratunyuze kandi ruraduhagije. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe cyane. Muraza gukomeza kunyihanganira kuko numva mfite umunezero mwinshi, numva nakomeza gusa ngasenga. Yesu ashimwe. Haleluya, haleluya. Ko numva nejejwe no kuba imbere. Banasifiwe. Numva nejejwe no kuba imbere y'Imana. Numva amagambo yose yaceceka, hanyuma tukisengera gusa, twarangiza tugatarama tukitangira, numva nyuzwe. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Nagira ngo rero dusome ijambo ry'Imana, hanyuma mu kandi kanya turaje nabyo tubikore kuko byose ni byiza kandi binezeza Imana yacu. Haleluya. Yesu ashimwe. Ashaka kuvugira mu mutuzo kandi no mu Imana yamuhaye. Yesu ashimwe. Somera mu Gutegeka kwa 2:8 n'ero ku murongo wa 7. Iyi message Imana yampaye, ntabwo ari ryo jambo nari nateguye, ariko Mwuka yanyemeje ko ariyo magambo tuganira. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Rero ndagira ngo tube maso kandi wongere usuhurize mwene so, mubwire Imana mushubuje mu izina rya Yesu. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe. Haleluya. Tugiye gusoma Gutegeka kwa 2:8 umurongo uhera ku murongo wa 7. Umve icyo havuga hanyuma dukomeze. Dusome mu izina rya Yesu. Imana imugisha. Gutegeka kwa 2:8 umurongo wa 7 haranditse ngo kuko Uwiteka Imana yawe ikujyana mu gihugu cyiza. Biravuze ngo kuko Uwiteka Imana yawe akujyana mu gihugu cyiza, kirimo imigezi n'amasoko n'ibidendezi birebire. kirimo imigezi n'amasoko n'ibidendezi birebire. Bitembera bidudubiriza mu bikombe birimo biratemba bidudubiriza mu bikombe no mu misozi. no mu misozi. Ni igihugu cy'ingano na sayiri. Ni igihugu cy'ingano na sayiri, aho ni Uwiteka arimo kujyana. Ni imizabibu n'imitini. Ni imizabibu n'imitini, ibyo byose uzasanga muri icyo gihugu byezayo. Ni igihugu cy'imyelayo. Ni igihugu gifite imyelayo. Haleluya. Ni igihugu gitoshye, ni igihugu cyiza, aho Uwiteka kujyana yamaze kuhategura kera. Ni igihugu uzarira Ni igihugu uzarira n'ibyo kurya byose ushaka. ntibibure. Ntuzagire icyo ugikeneramo. Icyo gihugu nta kintu na kimwe uzagikeneramo. Ni igihugu cy'amabuye n'ibyuma. Ni igihugu cy'amabuye n'ibyuma. Ni icy'imisozi wacukuramo imiringa. Ni icy'imisozi wacukuramo imiringa. Uzajya uhage. Uzajya uhage. Uzashimira Uwiteka. Uzashimira Uwiteka Imana yawe. Igihugu cyiza yaguhaye. Haleluya. Tuzamura amaboko y'Imana icyubahiro. Haleluya. Uzajya uhage ushimira Uwiteka Imana data yaguhaye icyo gihugu. Komeza. Wirinde ntuzibagirwe Uwiteka Imana. Wirinde ntuzibagirwe Uwiteka Imana yawe. Mutitondera ibyo yategetse. Mutaza kwitondera ibyo yagutegetse. N'amateka yayo n'amateka yayo n'amahame Imana
uyu munsi Uwiteka afite ibyo arimo gutegeka uyu munsi. numara kurya ugahaga, ukamara kubaka amazu utegereje ukayabamo, ayo mazu meza ukayabamo, inka zawe n'ibikumbi bikarisha bikama bikabyibuha, n'izahabu zawe n'ibyo ufite byose bikunguka ndetse bikaba byinshi. uzirinde umutima wawe kwibagirwa, ngo wibagirwe Uwiteka Imana yawe, komera Imana amashyi. Haleluya. Ndashaka wiyicarire mu kubaho kw'Imana. Ndashaka ngo tuganire kuri aya magambo mu mwanya ntekereza ko ari muto cyangwa munini Imana impaye. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya, haleluya. Iki ni igihe Uwiteka yari amaze gukura Abisiraheli muri Egiputa, yari amaze kubasezeranya igihugu cy'i Kanani, aho bakoreshwaga uburetwa, aho babaga kwa Farawo bakoreshwaga uburetwa buteye ubwoba. Haleluya. Bahigishaga ibimasa. Barasifiwe. Imana ibasezeranya ko izabakura muri icyo gihugu ikabajyana mu gihugu ibateganyiriza kubaha. Haleluya. Barasifiwe. Ariko irangije irabazana ibakuzayo amaboko akomeye. Imana irababwira ngo ndabajyana, igihe cy'uburetwa kirarangiye, igihe cyo kwa Farawo kirarangiye, ariko muramenye ntimuzibagirwe. Haleluya. Icyo gihugu kizaba cyubakishijwe icyuma, kizaba cyubakishijwe amabuye. Nimugerayo mukubaka amazu, nimugerayo mukajya mugahaga, inka zanyu zikororoka. Haleluya. Abana banyu bakabyibuha. Ntimuzibagirwe amategeko n'amabwiriza Imana yahaye ubuzima bwanyu cyagihe bari bukiri kwa Farawo. Zamura amaboko y'Imana icyubahiro. Haleluya. Ndagira ngo mvugane n'umuntu uri hano. Umuntu unyumva? Hari umuntu unyumva? Sifa kwa Mungu. Haleluya. Ongera zamura amaboko y'Imana icyubahiro. Haleluya. Ndumva nshaka kuvuga Imana icyubahiro. Haleluya. Ongera zamura amaboko y'Imana icyubahiro. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Imana irimo iravugana n'ubuzima bwawe. Imana irimo iravugana nawe mama. Imana iravugana nawe wicaye aha ndetse nawe ufite amatwi yo kumva. Imana yaraguhaye. Ndagira ngo mbabwire, mwarariye murahaga, mwarambaye muraragwa. Haleluya. Ariko se uribuka ko hari igihe waburaga ibyo kurya? Uribuka ko hari igihe waryamye ugatekereza ko bugaca? Uribuka ko hari igihe kimwe wigeze wicara ukavuga Imana icyo gihe, ariko uyu munsi urayivuga ute? Haleluya. Bwira mwene se ngo barahaze, mwarahaze, twarariye. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Yego se. Haleluya. Twarariye. Mubwira mwese ngo barahaze, ahubwo no kurinda shimwe. Ibuka aho Imana yagukuye, ibuka uko wari umeze kera. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Yego se. Imana icyubahiro. Imana icyubahiro. Haleluya. Imana icyubahiro. Haleluya. Uwakureba mu myaka 5 ishize yarangiza akakureba uyu munsi, niko wari umeze. Haleluya. Nimumara kurya mukagira mute? Mugahaga. Abantu barariye bibagiwe Imana. Abantu baratunganiwe bibagiwe Imana. Abantu bahawe amahoro bibagiwe Imana. Abantu baturije mu Imana ibahaye bibagiwe Imana. Ndagira ngo mvugane nawe uyu munsi wumva aya magambo. Haleluya. Imana ntabwo inezererwa umutima udashima. Imana ntabwo yishimiye umutima udashima. Imana icyubahiro. Haleluya. Abantu benshi bakunze gusaba. Uyu munsi umuntu aguhagurukiye, wabanza ibyo ufite mu mutima bwa mbere y'ishimwe
zipapamo. Yego se abantu baribagiwe, abantu bibagiwe Imana. Usibye n'Imana na mwene so waramwibagiwe yakugiriye neza. Bavandimwe bakore mureke twibuke, ibuka n'uwakugiriye neza. Haleluya. Ibuka wa wundi wagufashe nawe utari kwifuza, nawe umwibuke. Uramutse utibutse mwene so uzibuka Imana utabona, ni ikinyoma. Imana icyubahiro. Haleluya. Ibuka wa wundi wafunguye akaguha bitanu wari wayabuze. Yesu ashimwe. Abantu bibagiwe abana, wibagiwe n'ineza umuntu yakugiriye. Abantu barikunda. Yesu ashimwe. Haleluya. Yego se ibuka ineza n'umuntu yakugiriye. Umugabo umwe bita Dawidi, haleluya, yabaye inshuti na Yonatani. Igihe yazaga kwa Sawuli, Yonatani akajya amubwira ati hunga, uyu munsi natarakugirira nabi. Dawidi agahunga uwo munsi Sawuli ntamubona. Sawuli akaza kugambirira nijoro, akavuga ati ndaza kumusanga aho yihishe nahamenye. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ariko bwaca Yonatani akaba yamugezeho kare, akamubwira ati ndataraje ari inyuma hunga. Imana icyubahiro. Imana icyubahiro. Haleluya. Ariko igihe kigeze Yonatani arapfa na Sawuli arapfa, Dawidi ava mu ishyamba. Haleluya. Ari umwami nk'uko Imana yamusezeranije, ariko amaze gufata ingoma. Haleluya. Aratekereza, yibuka ko yari kuba yarapfuye iyo atagira Yonatani. Imana icyubahiro. Haleluya. Ariko wahaye Imana icyubahiro, ari cyo bitwara. Vuga ngo haleluya. Oya mugeraga ko haleluya. Yibuka atari kuri iyo ngoma, nubwo Imana yari yayivuze, ariko haje inkota ya Sawuli. Haleluya. Imana yibise Dawidi akiri muto, ariko arangije ajya kwa Sawuli. Yonatani yatumye akiri inkota ya se. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ariko namaze kugera ku ngoma, yibuka ibyo Yonatani yakoze. Yibuka ko yamukuye mu ishyamba, yibuka ko yamuhishe inshuro nyinshi. Yonatani yamwiriraga ibiryo akamugemurira, ariko amaze kubona bamubwira inkuru mbi yuko Yonatani yapfuye. Dawidi arababara, ariko aravuga ati ntacyo, ubwo Sawuli yapfuye na Yonatani akaba yarapfuye, ariko nimumbwire ntawasigaye wo mu nzu ye ngo mugirire neza nkurikije Yonatani. Haleluya. Ndagira ngo wibuke n'uwakugiriye neza, umwiture neza yakugiriye. Imana icyubahiro. Haleluya. Abantu baribagiwe. Yesu ashimwe. Dawidi se ntiyari umwami? Ntabwo yari umwami. Yesu ashimwe. Ariko yibutse ko Yonatani ariwe wamuburiye inshuro zirenze imwe kugira ngo ahunge Sawuli. Yesu ashimwe. Barokore. Haleluya. Ariko turibagiwe. Wibagiwe cyane wakugaburiye, wibagiwe cyane wakuburiye se, wibagiwe wakugwaje. Haleluya. Wibagiwe wamufashije ziva kwa Mungu. Abantu baribagiwe. Abantu ntabwo bibuka, ahubwo barikunze. Niwibagirwa mwene so uzabesha ko wishima w'umutima. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe. Haleluya. Haleluya. Dawidi baramubwira ngo hasigaye umuhungu umwe wa Yonatani, ngo ariko yamugaye ibirenge. Aravuga ngo nubwo ari ikimuga, ariko ku bwa se Yonatani ntabwo ndi bwite ku bumuga bwe, ahubwo namwiture neza. Ndagira ngo wumve umugabo wirutse bamumuzaniye, aravuga ngo uhereye nonaha uzajya urira ku meza yawe, kuko nasangiye na so Yonatani. Nigeze ndara mu ishyamba, icyobo kurenda kunyica, ariko so aramburira. Uyu munsi rero uzajya urira ku meza yawe. Haleluya. Uzi ko umuntu akugirira neza akakugeza ku
icyubahiro haleluya. Imana icyubahiro haleluya. Gira mwene songo kwibuka bitera kurama, bituma ubaho neza. Imana icyubahiro haleluya. Yesu ashimwe. Imana rero ibwira Abisiraheli aya magambo, irababwira ngo nimumara kurya mukagira gute? Mugahaga. Bwira mwene songo mwariye imiceri murahaga, mwariye akawunga n'ibishyimbo mugira gute? Abandi mugerekaho n'ibindi ntavuze mugira gute? Mugira gute? Murahaga. Ariko biravuze ngo nimumara kurya mukagira gute? Mugahaga. Nimuzibanye. Wibuka bigeze he? Mumbarize ngo wibuka bigeze he? Cyangwa uhora imbere y'Imana uvuga uti n'akawunga kashize n'umuceri washize. Sifa kwa Mungu haleluya. Imana icyubahiro haleluya. Ufite amaganya yuzuye envelope, ariko wari ukwiye kugira amashimwe yuzuye ibigega. Imana icyubahiro haleluya. Amashimwe yari akwiye kurusha uburemere ibibazo ufite. Bagira ngo mbabwire, umuhanga agira amashimwe arenze ibibazo yikoreye, kuko niba ari ikintu kiryoha. Niba umuntu yagushimira ukanyurwa ari wowe muntu, tekereza ko Imana inyurwa bingana iki. Yesu ashimwe cyane. Imana icyubahiro haleluya. Iyo usomye Abami ba mbere ibice 25, wasomere gato yaruka ugere ayibindi Samweli wa mbere 25. Irukange kuvuga havuga, turaza kugaruka hano mu kanya gato. Samweli wa mbere ibice 25 uhere ku murongo wa 2. Dusome mu izina rya Yesu. Yego. Hanyuma Dawidi arahaguruka. Oya. Hariho umugabo wa Mawoni. Hari umugabo wa Mawoni. Kandi ibintu bye byabaga i Karumeli. Yari umutunzi cyane. Yari afite intama 3,000. Yego. N'ihene 1,000. Yego. Icyo gihe yakemurizaga ubwoya bw'intama ze i Karumeli. Yego. Uwo mugabo yitwaga Nabali. N'umugore we yitwaga Abigayili. Uwo mugore yari umunyabwenge. Kandi w'uburanga. Ariko umugabo we yari umunyamwaga w'inkozi y'ibibi. Yari uwo mu muryango wo kwa Kalebu. Yego. Dawidi akiri mu ishyamba, yumva ko Nabali akemuza ubwoya bw'intama ze. Bukeye Dawidi, yego, atuma abagaragu be b'abasore 10, arababwira ati, yego, nimuzamuke muri Karumeli, musange Nabali, muze gusangayo Nabali, mumundamukirize. Mubwire uwo mukire muti, munega amatwi haleluya. Mubwire uwo mukire muti, amahoro abe kuri wowe no ku nzu yawe no ku byo utunze byose. Ubu numvise ko ufite abantu bakemura ubwoya bw'intama, kandi igihe kimwe abashumba bawe babanaga natwe badafite ikintu na kimwe, nta nabi twagize gute? twabagiriye. Ntacyo bajimije igihe cyose, nta gihe na kimwe bigeze batakaza ikintu na kimwe tukiri kumwe nabo. Igihe cyose babereye i Karumeli. Yego. baza abahungu bawe, abahungu b'iwawe barabikubwira. Aba bahungu bakugiriyeho umugisha, kuko tuje ku munsi mwiza. Nuko none ndakwinginze, ikiva mu maboko yawe cyose, ikiva hehe? Mu maboko yawe cyose. Subiramo aya magambo, ikiva he? Mu maboko yawe cyose, abe aricyo uha abagaragu bawe n'umwana wawe Dawidi. Yego. Abahungu bo kwa Dawidi basohoyeyo. Yego. Babwira Nabali mu kibi cyangwa windi bati, yumvira neza ubwo butumwa bwose uko bungana. Yego. Baburangije baraceceka.
Nabali asubiza umurongo wa 10. Nabali asubiza abagaragu ba Dawidi ati Dawidi ninde? Dawidi ninde? Kandi mwene Yesayi ninde? Muri iyi minsi hariho abagaragu benshi b'abajura bacitse ba shebuja. Mbese fata ku mitima yanjye no ku mazi yanjye n'inyama mbagiye abakemuzi banjye, ayo abana banjye cyangwa abo ntunze bakwiriye kunywa. biha abantu ntazi aho baturutse. Komera Imana amashyi. Haleluya. Wari uri hano se? Wowe mwikomeza gusoma kandi twashoje. Yesu ashimwe cyane. Mbese bihe abantu ntazi ahantu baturutse. Nuko 12. Nuko abagaragu ba Dawidi barahindukira. Bagira gute? Baritangira ubusa. Basubirayo. Bagezeyo bamutekereza uko byagenze byose. Yego. Nuko Dawidi abwira abantu be ati umuntu wese niyambara inkota ye. Yego. Nuko umuntu wese yambara inkota ye. Ariko soma 17 simbuka muze kuyisomera neza. Nuko none ubimenye. Cyangwa hera ku murongo wa 15 kugira ngo byumvikane. Kandi abagabo batugiriraga neza cyane. Ubwo soma 14. Ntabwo biri bwumvikane ibyo nshaka kuvuga. Soma 14 hanyuma umanuke. Umwe mu bagaragu ba Nabali abwira Abigayili muka Nabali ati umva, Dawidi yatumye intumwa ziva mu ishyamba kuramutsa databuja. baje kuramutsa databuja. Ababonye arabakankamira. Ariko muri hano ababonye agira gute? Abakankamira nk'umuntu utabazi. Kandi abo bagabo batugiriraga neza cyane. ntibadukoze isoni. Ntabwo bigeze badukoza isoni tukiri kumwe nabo. Ntitwagira icyo tuzimiza. Nta kintu na kimwe twashimije igihe cyose twabaniye nabo. Batubereye inkike ku manywa na nijoro. igihe cyose twabaniye nabo. Nuko none ubimenye nonaha utekereze ikintu uri bukore. Ariko duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Aha. Kuko bamaramaje kugirira nabi databuja n'urugo rwe rwose. Yego. Erega umuntu w'ikigoryi nk'uwo ntawagira icyo avugana nawe. Yego. Nuko Abigayili agira vuba yenda amarobe y'imitsima 200. Yego. n'imfumba 2 za vino. Yego. n'inyama z'intama 5 zihiye. Yego. n'ingeri 5 z'ingano zikaranze. Yego. n'amaseri 100 y'inzabibu zumye. Yego. n'imibumbe 200 y'imbuto z'imitini. abihekesha indogobe. Abwira abagaragu be ati nimunjye imbere mugende ndaza mbakurikiye. Ariko ntiyabibwira umugabo we Nabali. Komera Imana amashyi dusoreza aha. Haleluya. Ongera ukomere Imana amashyi. Dusomye amagambo asa n'aho ari maremare, ariko ndashaka kubabwira umugabo witwa Nabali. Haleluya. Igihe kimwe bigeze basonza mu gihugu cye haza ubutayu, hamererwa nabi cyane. Yesu ashimwe cyane. Intama ze n'amatungo birahunga biragisha, ibyo bita kugisha. Yesu ashimwe. Kugisha ni ukuva ahantu hatari ubwatsi n'amazi ukajya ahandi bagufite. Yesu ashimwe. Intama ze n'inka ze biragisha bijya ahandi amazi n'ubwatsi biri bigaburirwa na Dawidi ari mu ishyamba. Haleluya. Dawidi inka za Nabali
ese ibyo mubwira ni ibiki? Dawidi rwose nigeze mwumva mu matwi yanjye agerekaho ijambo rikomeye, aravuga ngo muri iyi minsi hari abagaragu b'ibirara bacitse bashebuja. Umva ati umuntu wamuhiriye inka amwisa umugaragu w'ikirara. Imana icyubahiro, haleluya. Umuntu wamushoreye inka akaziha ubwatsi, intama ze akaziryarisha neza, aravuze ngo ntabwo amuzi, aravuze ngo ntabwo agize gute. Ni kanga wirengagije uwakugiriye neza, ni kanga uhuye n'umuntu ukavuga ngo simuzi kandi hari igihe mwabanye mu buzima bukomeye. Haleluya. Ariko kuko Imana ikuzahuye mbere. Muri hano ndashaka kuvuga haleluya, kuko Imana yagasamu yamaye kuvuga haleluya, kandi ndavuga Imana icyubahiro, haleluya. Ni kangahe wirengagije uwakuzahuye? Ni kangahe uvuze ngo ni umugaragu w'ikirara? Na Bali niko yise Dawidi, aravuga ngo muri iyi minsi uze kuhasoma hari abagaragu bacitse bashebuja. None uwo Dawidi muvuga ninde? Haleluya. Ayi, kubera ibyo Imana iguteretseho wihakanye uwo mwazamukanye. Sifa kwa Mungu. Kubera ko iwawe wageze sitoka wirengagije uwo mwakanye inshuro. Sifa kwa Mungu, haleluya. Kubera ko Imana yasuka amahoro adutubije ibitwenge byuzuye akanwa, wibagiwe uwo mwariranye amarira adakama. Abantu mufite indwara yo kwibagirwa twihane, kuko bibabaje Imana. Turasenga amasengesho y'urudaca, ariko Imana irimo irakurebamo ubutindi, irakurebamo ubuhemu, irakurebamo ubugome. Nawe uyiri imbere uraramya urudaca, uraramya iziki ko uramya ufite nk'urubanza. Ariko muzagaruka Imana icyubahiro, haleluya. Kandi ni ukuri shize amanga n'ubwoba ndashaka sifa kwa Mungu, haleluya. Yawe wibagirwa, niba waramutanze kujya imbere subiza ukuboko inyuma nawe umuhehe. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Niba wacuruje ukunguka wibagiwe wa wundi kuko wagiye muri Matewusi, kuko usigaye wambura mu Bushinwa. Kuko Imana yagutunze ukuboko bigakunda, haleluya. Urimo urasyonyora mwene so mwari kumwe, urahura n'undi kubera uko yambaye n'umutindanyi mfite Imana ntiramutabara, ugahita umufata nk'utamuzi, warangiza ukamucaho nk'umuntu utamuzi, kamusuhuza nk'aho muhuye mu gatondo utari umuzi. Ntabwo uri bumuhobeke atakwanduza, sibyo se? Ntabwo ugira gute? Yesu ashimwe. Dufite abantu birengagije n'imiryango yabo, rero ukuntu Satani arimo akora ibintu bikomeye. Umuntu Imana irakuzamura guteye iteka, uribagirwa n'umuryango wawe. Imana irarakaye nyamara, haleluya. Yesu ashimwe cyane. None se reka vuba ko hari aho utarashimira wanze gushimira, n'amashimwe y'Imana akaba abaye menshi, urabigira ute? Bibiliya yavuze ngo haleluya, nimumara kurya mukagira gute? Mukambara mukaberwa, mukubaka amazu y'ibitabashwa, aya mazu mukayabamo, ntimuzibagirwe amategeko n'amabwiriza y'Uwiteka. Haleluya. Ni bangahe bafise bamaze kubona akazi keza bakaba Pirimusi na byeri na Mitsingi, bagafata koka bakavanga n'akawayini, ngo ubwo ni umusirimu yarasirimu. Imana icyubahiro, haleluya. Uko si ugusirimuka ahubwo ni ugutera inyuma, urimo uratera intambwe usubira inyuma, kuko data aho gushaka se. Imana icyubahiro, haleluya.
nimumara kurya mugaha wasengaga amasengesho y'urudaca ariko bamuterana byabaye imbogamizi ukigeraho abandi bari kuko abasenga ni abafite umwanya, abaterana n'abasenga cyane ni abafite igihe cyarabuze. wibuke ko wasengaga urudaca ufite ibigusengesha kuko Imana yoroheje wabaye Imana icyubahiro. Haleluya. uyu mugabo bita Naba yibagirwa Dawidi. ibaze umuntu yuhiye inka, umuntu yagaruye abashumba n'abacumbikiye, ibaze we aka kanya arabibagiwe kubera iteka Imana imuteye. none se ibaze Dawidi yabikoze akiri mu ishyamba, aracyari mu ishyamba, ariko Naba aratinyuka aravuga ngo Dawidi uwo ni Dawidi uwo ni nde? Imana icyubahiro. Haleluya. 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 dufite abantu twasengera Imana ibagirira neza, ariko yicaye kuri iyo ntebe kavuga ngo rusise ni aracyabaho. Aracyabaho. yigize nk'umuntu bamubwiye gusa, bagize gute, yumvise amakuru ye kandi ni ikinyoma. hari ubwo yaje afite amarira y'urudaca, ariko kubera iteka Imana imuteye yibagiwe izina ryawe. uhagira indi yitwa nde kandi yaje yavuga yose. Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Yesu ashimwe. tuzamura amaboko, tuzamura amaboko duhe Imana icyubahiro, tuzamura amaboko duhe Imana icyubahiro. Yesu ashimwe cyane. Nabali yicaye ku ntebe ye aravuga ngo Dawidi ni nde? mwene Yesaya ni uwahe? ayo makuru muvuga ko ntayazi. Haleluya. ariko umuhanga umugaragu w'umunyabwenge. Haleluya. yumva ibyo sebuja abwira abagaragu ba Dawidi. yari yaragishe, yari yarabonye ubuhunzi. Haleluya. arangiza akinyuma abwira nyirabuja, aramubwira ati databuja yirukanye abagaragu ba Dawidi, avuze ko atigeze kubamenya, ni umunyamwaga, ababwiye nabi, none basubiyeyo kandi igihe twari kumwe nabo. Haleluya. baratugaburiye, ntabwo twashoje, murabizi ko mutatugemuriye kuko nta n'ibyo kugemura mwari mufite. Haleluya. murabizi ko twazanye inka zibyibushye. Dawidi yarasuhiye, Dawidi yazihaye ubwatsi. Haleluya. none uyu munsi databuja amubwira amagambo akomeye mabi. Yesu ashimwe. Abigayeli yinyaga mu gikari ngo yari umugore w'umunyabwenge. Imana icyubahiro. Haleluya. n'umuntu wo muri kumwe agashima, yirukanye gushima we na byaramuro wo muri kumwe, we na byamukiza. Haleluya. nutunga umugabo udashima, shima mu cyimbo cye. nutunga umubyeyi udashima, shima mu cyimbo cye. Haleluya. Imana icyubahiro. ngo Abigayeli ngo aragenda yareka imitima vuba, agira gute ngo kandi abikora atagishije inama umugabo we, kuko yari abizi ibyo yavuze. sifa kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. abantu ntabwo bumva gushima kimwe, ariko babyumva bikore nawe ugishije inama, bikore nawe ubwire, kuko ushimira uramuzi, n'icyo yakoze ugize gute urakizi. witegereza amahugurwa, witegereza inama, shimira uwakugiriye neza, shimira Imana yawe utitaye ku wo muri kumwe. ababyumva atabyumva wowe bikore, kuko bizaguramura inkota y'umubi. Yesu ashimwe. Abigayeli gaca mu gikari, ariko uyu mugore w'umunyabwenge tumukomera amashyi cyane. Haleluya. Yesu ashimwe. yego. Haleluya. yego se. Haleluya. uyu mugore w'umunyabwenge ngo yareka imitima kuba, ahita abwira abagaragu, arababwira ati nijya muri dushe koga ndasanga Dawidi yarakaye.
Haravuga ati nimufate iyi mitsima, mufate n'aya mazi, mubishyire ku ndogobe, mwiruke mubishyire Dawidi, nanjye ndaje mu kanya nawe mpageze. Ariko abazanye abazawe ndahagera umujinya ucururutse, hanyuma mvugane nawe. Imana icyubahiro, turabona amaboko tuy'icyubahiro. Haleluya. Kwibuka bitera amahirwe yo kurama. Imana icyubahiro. Uzi ko hari inkota y'uko Imana ikurinda kubera kutibagirwa. Yesu ashimwe cyane. Uzi ko kwibuka bituma Imana ikora n'icyo utayisabye. Wari uhari. Haleluya. Ntuzishimire kugira urutonde rw'ubwisaba Imana, ahubwo nakugira inama mu mwanya wo kugira urutonde rw'ibintu urimo gusaba, gira urutonde rw'ibintu urimo gushima. Niyo mpamvu amashimwe yarabuze. Nta bantu bagishima kuko Imana ntigikora, no kuba waramutse yakoze. Yesu ashimwe cyane. Duhe Imana icyubahiro. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Ndumva afite ifuhe ryinshi. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Ngo Abigayeli arambara afata indogobe ya kabiri, ngo aragenda akigera kuri Dawidi asanga abagaragu bamaze kururutsa ibyo batwaye, ngo arapfukama amwikubita imbere uze guhabwa gusoma. Haleluya. Naravuga ngo ntiwite kugira umugabo wanjye Nabali ni ikigoryi nk'izina rye. Haleluya. Yibagiwe ishimwe, yibagiwe ibyo mwakoze, ariko abagaragu banjye barabintekerereje. Haleluya. Nibutse neza yawe nubwo Nabali atayibutse, ariko abagaragu barabingiye. Ntabwo bajyaga mu ishyamba, ariko abagaragu babaye abakuru. Haleluya. None ndaje akira imitima wari waje gusaba, akira ibyo bari batumye abagaragu bawe. Yewe ndabyizaniye abagaragu bari baje, nawe uje nutareba ibindi nzabizana, kuko ineza yawe ndayizi. Haleluya. Bwira mwene so ngo ibuke icyo Imana yagukoreye, ariko wibuke na mwene so wakugiriye neza. Wibuke mwene so wamuhaye ipantaro ntayigira. Uyu munsi umaze kugira nta n'ubwo yibuka umubare. Haleluya. Duhe Imana icyubahiro. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Ongera uzamura amaboko. Imana icyubahiro. Haleluya. Wibuke cya gihe byari byakucanze. Erega n'inama yakugiriye nayo ntabwo wari kwigura, ntabwo wari kwibona. Haleluya. Niba yarakugiriye inama zibona kuko ajya mugasinzira, ni neza yakugiriye. Duhe Imana icyubahiro. Wikwibagirwa mwene so ngo nurangiza gufite amashimwe menshi ku Mana, nabyo ni ikinyoma, kuko uzashimira Imana uyu munsi ejo uyishinze. Ego uzayishimira mu gitondo nimugoroba uyishinze. Uzagira amashimwe uyu munsi usirimba uririmbe, ariko mu gitondo uvuga uti uramenyukiye. Kandi ni ukuvuga ngo muri wowe harimo indimi ebyiri, hari ugushinja no gushima. Mu gitondo washimye, ariko nimugoroba urayishinga. Ariko ubuzima bwawe ni ubuhindura bw'abashimye. Haleluya. Izajya ikora n'icyo utarayisaba, kuko irabizi ko umutima wawe unyurwa. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Murahari ngo duhe natwe icyubahiro. Bwira mwene se ko wari ugahaga wakoze iki? Ese kayo mazu wayinjiyemo ukayataha wakoze iki? Haleluya. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Erega aho wicaye naho uri n'ubuzima ubayemo hari uwagufasha kubaho. Nta muntu n'umwe ushobora kugera ku mugisha nta wagufasha kubaho. Haleluya. Iyo biro wicayemo hari uwagufasha kubaho. Iyo nzu uryamyemo hari uwagufasha kubaho. Haleluya. Yesu ashimwe. Ndagira ngo mvugane nawe ureke twiteze umubiri yacu n'ubwenge n'intekerezo gitoze guhora dushima. Nuba mu buzima bushima, haleluya, ntabwo uzirega
ntukirengagiza mwene se wakugiriye neza. Oya, kandi ndagira ngo ubwire, nugira n'amahirwe uwo muntu wakugiriye neza ntukamutakaza. Ukagire gute? Nuzamuka muzamukane, niwicara heza muhicara. Si byose nubwo ntacyo wabona umufashisha, ariko uhora umusengera amasengesho y'umugisha. Imana yumva iryo shimwe ryawe umushingira mu isengesho, hanyuma ihere himugirire neza. Haleluya. Si byose ntukirengagize uwakugiriye neza, naho yakora akantu gatoya ntumwibuka. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Kuko burya icyo yagukoreye byari urukundo rwabimukoresheje. Imana icyubahiro.